Intangiriro igice cya 12. Uhoraho ategeka Aburahamu kwimukira muri Kanani. Uhoraho abwira Aburahamu ati: "Va mu gihugu cyanyu usige bene wanyu n'inzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka. Abagukomokaho nzabagira ubwoko bukomeye, nawe nzaguha umugisha. Nzakugira ikirangirire, uzahesha abandi umugisha. Abazagusabira umugisha nzabaha umugisha, abazakuvuma nzabavuma. Amahanga yose azaguherwamo umugisha." Aburahamu yimutse i Harani nk'uko Uhoraho yari yabimutegetse, ajyana n'umuhungu wabo Loti. Yajyanye n'umugore we Sarayi na Loti n'abagaragu bose yari ahatse i Harani, hamwe n'ibintu byose bari batunze. Baragenda bagera mu gihugu cya Kanani. Icyo gihe Aburahamu yari amaze imyaka 75 avutse. Aburahamu yanyuze muri icyo gihugu agera mu mujyi wa Shekemu ku giti cy'inganzamarumbu cya More. Icyo gihe Abanyakanani bari bagituye muri icyo gihugu. Uhoraho abonekera Aburahamu aramubwira ati: "Iki gihugu nzagiha urubyaro rwawe." Aho hantu Aburahamu ahubakira urutambiro Uhoraho wamubonekeye. Akomeza urugendo agera ku musozi w'iburasirazuba bw'i Beteli. Nuko ashinga amahema mu ruhande rw'iburasirazuba bw'i Beteli, ahagana iburengerazuba bwa Ayi. Aho naho ahubakira Uhoraho urutambiro aramwambaza. Hanyuma Aburahamu akomeza kugenda yimuka agana mu majyepfo ya Kanani. Aburahamu mu Misiri. Muri Kanani haza gutera inzara irabiyogoza, maze Aburahamu asuhukira mu Misiri. Bagiye kugerayo, Aburahamu abwira umugore we Sarayi ati: "Dore ufite igikundiro. Abanyamisiri nibakubona bazagira ishyari ko ndi umugabo wawe, banyice maze bakwitungire. None rero ujye uvuga kuri mushiki wanjye, bityo ntibazanyica kubera wowe, ahubwo bazamfata neza." Nuko Aburahamu ageze mu Misiri, Abanyamisiri babona umugore wari mwiza cyane. Ibyegera by'umwami wa Misiri bimubonye bijya kumuratira umwami, hanyuma Sarayi ajyanwa ibwami. Aburahamu afatwa neza kubera umugore we, agabana inka n'intama n'ihene n'indogobe n'ingamiya n'abagaragu n'abaja. Ariko Uhoraho ateza umwami wa Misiri n'urugo rw'indwara z'ibyorezo, abahora Sarayi umugore wa Aburahamu. Umwami niko gutumiza Aburahamu aramubaza ati: "Ibyo wankoreye ni ibiki? Kuki utambwiye ko ari umugore wawe? Kuki wambwiye ko ari mushiki wawe bigatuma mugira umugore? Ngo uyu mugore wawe musubirane umvira aha." Nuko umwami ategeka abantu be ngo basezerere Aburahamu n'umugore we n'ibyo yari atunze byose.